Shalom shalom bene data, nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana ko yaturinze tukaba turi bazima. Njyewe nawe ubashije kubona ino video nuko Imana yakurinze kandi yakugiriye ubuntu bwo kuba uriho uri muzima ushima Imana. Hari benshi batagira ubuntu bwo kuba bakiriho, hari benshi batagihumeka, suko batakundaga kubaho, ahubwo ni igihe cyabo cyarangiye. Ariko wowe Imana igutije igihe, wowe Imana irakurinze, uri muzima. So ni ubuntu bw'Imana, ni urukundo rw'Imana itugirira, so dushima Imana kubyo idukorera. Bibiliya irambwira ngo yarinze Tito iramusigaza, iramubwira iti cyatumye ngusigaza iketi no kugira ngo ugire utunganye ibidatunganye. Rero nawe Imana kuba yakurinze igufiteho umugambi, hari icyo ikubonamo utaratunganya. Ishimwe cyane muri famiye yawe, ku buzima bwawe, hari icyo Imana yagusigarije. So dushima Imana uko bimeze kose, aho twaba turi hose, muri situation yose dushima Imana, kuko Imana ni urukundo rwacu, Imana ni imbabazi zacu, Imana niwe murinzi wacu. Ishimwe cyane. Bibiliya irambwira ngo nakumenye ukiri urusoro mu nda ya mama wawe. Ishimwe cyane. Imana yakumenye kera, Imana yagufatiye imigambi myiza, Imana yakuremeye imigambi myiza. Impamvu Imana yakuremye ni ukugira ngo uyinezeze, uyishime. Ishimwe cyane. Imana inezezwa n'imitima yacu iyo tuyizamuye, Imana inezezwa nuko tuyikunda, Imana inezezwa nuko tuyihimbaza tukayishima. Ngo nta handi tuyituye mu mahema, mu mashimwe yayo. Ishimwe cyane. Ngo mu ijuru niho irambirije, ariko mu isi niho intebe yayo iri, niho ishira amaguru yayo, niho ibyicaro bye by'Imana biri. Ni muri wowe, ni mu mutima wanjye, ni mu mutima wawe. So gushima Imana rero ni ibintu bituma Imana ikora ibintu bishya muri wowe, nibyo bituma Imana yongera amashimwe muri wowe, kubera ko yishimiye, wahaye agaciro iby'Imana yakoze. Ishimwe cyane. Isahimbazwe. Iyo umubyeyi aguhaye ukamushimira, aravuga ati wow, uyu mwana azi gushimira. Rero Imana nayo iyo tuyishimiye tukayibwira papa waraturinze, wabanye natwe mu bikomeye, mu bito n'ibinini dushima Imana. Mu bito no mu binini dushima Imana, kuko Imana niyo yadushimye, Imana niyo yadushinze, Imana niyo izi uko tumeze, Imana niyo iturebera uko turyamye, uko tubyuka, Imana niyo ibiri kumwe natwe. Twe nta burinzi bukomeye twakishyiraho, nta burinzi bukomeye bwatuma tugenda mu modoka ntitugire impanuka nk'abandi, tugenda mu muhanda ntidusitare ngo tugwe uvunike. Ni ubuntu bw'Imana yari iba yatugiriye. Gushima Imana ni ikintu cy'ingenzi cyane, ni ikintu cy'ingenzi kandi gikomeye. Ndashaka ko tuganira ku ijambo ry'Imana ritoya, mu minota mike Imana yashyize ku mutima wanjye, kugira ngo umunsi wacu cyangwa ibihe byacu tugirane ubusabane n'Imana, tugirane urukundo n'Imana, kugira ngo Imana ituremere amashimwe muri twebwe, ituremere amashimwe atuma tuyihamya, ituremere ubuhamya bushya, ituremere ibyiringiro bishya muri twebwe. Nuko dushima Imana muri byose, tuyishimira mu byo yakoze no mu byo irimo ikora ubu ngubu. Ushobora kuba nkaho usa nkaho utabibona, ariko birahari kandi byinshi biratugushima Imana. Ishimwe cyane. Reka dusome mu gitabo cya Yona. Yona 2 umurongo wa 2. Maze Yona asengera Uwiteka Imana ye mu nda y'urufi ati, nagize ibyago ntakiri Uwiteka aransubiza, nahamagariye mu nda y'ikuzimu wumva ijwi ryanjye, kuko wanjugunye imuhengeri mu nyanja, umwuzure warangose, ibigoko byawo n'imiraba yawe byose byarandengeye. Ndavuga nti nciwe imbere yawe, ariko nzongera kureba urusengero rwawe ahera rwera. Amazi yaramwikiriye angera ku ngingo, umuhengeri arangose, urwuya rwanyizingiyeho mu mutwe, ndamanuka njya mu
n'imisozi, isi n'ibihindizo byawo binkingira ibihe byose, ariko unkururira ubugingo muri rwa rwobo, Uwiteka Mana yanjye. Yesu ashimwe cyane. Uyu ni Yona, inkuru za Yona mwese turazizi. Imana yaramubwiye ngo genda uburire ubwoko bwanjye, genda uburire ubwoko bwanjye, ariko bitewe n'uko ubwo bwoko butashimishije Yona cyangwa bangaga ubwoko bwabo, aramubwira ati Uwiteka ntago njyayo, arahakana ajyayo. Ariko bigeze aho ngaho aca mu zindi nzira, yanga kumvira Uwiteka Imana. Yesu ashimwe cyane, Yesu ahimbazwe. Hanyuma uko yagiye muri ubwo bwato, yakoresheje abandi ibyago kubera Yona kutumvira Imana. Yesu ashimwe cyane. Ubwato burarohama Yona, ngo bamujugunya mu nyanja, urufi ruramumira. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nagira ngo tujye twumvira Uwiteka Imana. Kumvira Uwiteka Imana ni ikintu cyiza. Kuko iyo utumviye ukavuga Imana ikakubwira ngo nyura hano, ukayoborwa na kamere yawe, ukayoborwa n'ibyo ushaka, ukayoborwa, Uwiteka Imana yanjye, Uwiteka Imana yacu ntabwo bishimisha. Yesu ashimwe cyane. Ikintu Imana yanga ni ukutumvira Imana. Yesu ashimwe cyane. Noneho Yona aragenda ajyamo, urufi ruramumira. Ageze aho ngaho atakambira Uwiteka Imana ati nubwo bimeze gutya, ariko nzongera mbeho, nzongera mbona Imana, nzongera mbona urusengero rwawe rwera. Yesu ashimwe cyane. Nawe igihe wabonye yuko watanye, igihe wabonye yuko utumvira Imana, ukagaruka, Uwiteka Imana azakugarura. Yesu ashimwe cyane. Hari ibyago cyangwa hari ibigeragezo duterwa n'uko tuba tutumviye Imana. Yesu ashimwe cyane. Imana ikabanza ikagira gute, ikakurekaho gatoya, ati mbaye muretseho gato, ariko nzongera mugarukire, kugira ngo umenye Imana, kugira ngo utange ubuhamya bw'iby'Imana yakoze. Ariko niwumvira Uwiteka Imana, ntuyoborwe na kamere yawe, ntuyoborwe n'ibyo ushaka, ntuyoborwe n'ibyo ushima, Uwiteka Imana azakurekaho akanya gato, ariko ngo ntabwo azaba akuretse, ngo azongera kugarukeho. Yesu ashimwe cyane. Ngo warandetse, igihe uzagaruka Uwiteka Imana azakugarura. Yona byageze aho ngaho, urufi ruramujyana rumushyira ku nkengero z'amazi. Mureke twisubiremo, mureke twigarukemo, tuvuge tuti Imana twaragomye, twagenze gutya na gutya, ntabwo twumviye ijambo ryawe, ntabwo twagenze uko ushaka, ntabwo twakumviye. Uwiteka Imana zongera tugarukeho. Yesu ashimwe cyane. Yona yahise yisubiramo, agira ibyiringiro, aravuga ati nubwo bimeze gutya, nubwo ndi hano hantu, ariko nzongera kubona urusengero rw'Uwiteka Imana, ariko nzongera. Agira ibyiringiro muri we, yisubiramo aravuga ati Imana noneho aho uzantuma hose zagira gute, nzajyayo. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ati aho uzantuma noneho nzajyayo. Sinibaza yuko Yona amaze kuva mu rufi, cyangwa urufi rumaze kumuruka, yigeze atekereza ko Imana yamutuma ntajyeyo. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Rero tujye twumvira Uwiteka Imana, tujye twumvira Uwiteka, ngo nimwumvira muzajya kugeza ijuru. Haleluya. Ubwo umutima wanjye wiberaga mu nda nibutse Uwiteka, no gusenga kwanjye kwamugezeho mu rusengero rwawe rwera. Yahise yibuka Imana akiri bugufi, aravuga ati Imana noneho ndakwibutse. Natwe ntidufatwe na kamere zacu, ntidufatwe n'ibitugerageza, tuvuge ko bizaduherana, oya, tugaruke Uwiteka Imana azatugana, kandi azaza atwishimiye, kuko ngo nimungarukira nanjye nzabagarukira. Rero Uwiteka Imana iguhe umugisha, iguhe kumvira, iguhe kuyikunda, iguhe kugira umutima ukunda Kristo, iguhe ubwenge buturuka mu ijuru, kugira ngo Imana idutuma icyo dutegeka tubashe kugikora. Rero Imana iguhe umugisha, ikwishimire, igendane nawe, iguhe kumvira, igendane, iyobore inzira zawe zose, ikuyobore aho Imana ishaka. Imana ntitume uyoborwa na kamere zawe, ntuyoborwe n'amarangamutima yawe, ahubwo reka Umwuka wera w'imbabazi, Imana y'urukundo, ari iyobora intambwe zawe, ari iyobora ibirenge byawe, aho Imana ishaka y'ubutumwa.
Imana iduhe kumvira no kugendera mu nzira zayo nk'uko bikwiriye. Uwiteka Imana ibahe umugisha kandi bishimire. Kugira ngo tuvuge ku ijambo ritoya ryo kumvira Uwiteka Imana no kugendera mu mbaraga zayo n'ubuntu bwayo, kugira ngo tugende twishimisha kandi tuyihesha icyubahiro. So Uwiteka Imana abahe umugisha. Shalom shalom.